umukinnyi wa Peru yari yatijwe muri Marine yari umukinnyi wa Peru n'icyo navugaga sezo yashize yari free yagomba gushoboka yagenda hasha bijya bizira transfer zo za hariya arigeze zigorana iyo yagiye muri Marine ya Peru yabonye recruitment abandi bakinnyi ubwo ubwo amasezono yari yarangiye barayongera abandi bakinnyi ro barindwi bavuye hanze Seydou Youssef Daouda Ramin Ba Richmond Ramptey Aliou Souané Godwin Odibo Chidi Ebere Mwobodo na Mamadou Sy nabo biyongereyemo mu ikipe ya APR Football Club kuri aba bakinnyi bashyashya niba nibeshye abari mu kibuga banza ari batatu nibyo si batatu abashya nibyo batatu nibyo Gilbert Muzungu na Daouda nibo bari bari mu kibuga ku mukino wa mbere rufisho muri iyi sezo binaza binakurikira Castar uko twabonaga APR akinaga muri iyi minsi ni choix nariste kimana kujyaho abafana ba APR muri no minsi bongiye gukanguka bari active no kumbuga nkoranyambaga ngenzi baho cyane ndabibona batemeranyije na staff technique amahitamo yayo batari kwemeranya nayo ariko none ku rundi ruhande hari nabandi bavuga batari ko twaba turimo twishyira pressure ku mutoza wenda baje atari beza abandi batise baba mwavuga twavuga gute ko atari beza tutari twababona bakina Shwa ya Darko Novic Shea Sidike Shwa ziri mukomeza zitera na mbere tuza kujya mu kibuga duhiriye no kuri liste 11 ntabwo ari kwizivugaho kimwe n'abafana b'ikipe ya PFC ariko nya kuwa kane seri yabivuze kuwa kane itangazamakuru ryajyagari ya Shyorongi Shea arabyuka wewe ndiyo baranabimubajije itangazamakuru avuga ko bamwe bataraba tayari physiquement jewe sinzi abafana wende ushobora kubumva ku ruhande rumwe ariko no kurundi ruhande ntubumva kuvuga ati mwarekeye umutoza gakora akazi ke ariko reka mpengamire cyane kubamvu wabumva kuko niba bakinyi twanabyibaje hano kwa gatanato by the way niba bakinyi mu kigari mara kabaka by'umweru cyakabiri undi yari icyumweru cyagatatu giye kuzuza ukwezi ngo navuga nka Johnson utaramuha n'umunota numwe ngo agiye mu kibuga shehe ngiye umutoza umutekinisi mu cyubahiro umuntu yamugomba harawushobora kumukweshoninga umukinyi umaze ibyumweru bitatu n'igice hafi ukwezi wambwira ko akiri ikibazo cya physique ngiye ndagendera n'umunsi kuri theory kugira ngo idufashe gusesengura wenda no gusobanukirwa bimwe na bimwe uko nge mbyumva tuvuga kuri polisi Lucas Nyirango twakoruriye kuri theory ivuga iti akazi k'umutoza ubundi kagaragara he mutoza akoresha imyitozo birumvikana yewe iyo bigeze mu minota ya mu minsi ya nyuma yegereye adversaire atangira gukoresha imyitozo par rapport adversaire bahanganye tugaruka turavuga kuti mutoza no mahitamo 11 niwe responsibility ye na match game management buryo agomba kugira iyo match na nyuma y'umukino twavuze ko umutoza ibyo biri kubatoza bose reka mbigaruke kuri Darko Novic ibyo bintu bine nkuko twabivuze kuri Mashami reka mbigaruke kuri Darko Novic amahitamo ndabona yego tumo turavuga ku mugabo w'imyaka 52 wabaye muri Afrika birumvikana muri za Tunisia turimo turavuga ku mutoza ugiye kugera amezi abiri ari mu Rwanda ko nyina ngo mu kwa gatatu yari nahangaha duka turimo turavuga ku mutoza aperi yashoye menshi amafaranga adasanzwe yabajyaga batanga uko tubyumva kugira ngo isane bari abakinnyi mpuzamahanga impamvu tubita abakinnyi mpuzamahanga nkuko wowe ukunda kubitubwira profile zabo zirabereka ko ari abakinnyi mpuzamahanga ngira ngo uwanyuma waje muri abo ngabo ni Ramin Ba yagomba kujya muri Jeux Olympique ni mu kinnyi mpuzamahanga mu mahitamo rero njyewe ngira ikibazo wenda navuga ati umuntu yakwibaza kiri simple luka n'umukino wa munani yagombaga kuba ari gutoza contre ikipe ya polisi sibyo ijya kurisha ihera ku nama siko bavuga
ihera mu rugo munsi y'urugo nyine urugo igiye kurishera kuri kaduhere kumuzama bira kugita cyane birangora kumva uburyo waba ufite imikino umunani ukinye harimo irindwi entre game itegura pre-season cyangwa itegura champion utaha ariko ukaba utaraha umunota numwe Pierre ishimwe yo kuyajya mu izamu Pierre ishimwe mu mikino umunani atoje Darkonovic nta munota numwe arajya mu kibuga ariko bitanatandukanye nibyo wari uhari sezishize ni nikibazo no kugiti cyanjye numva nazana baza n'abatoza babazamu ba Pierre wari uhari ruka wari uhari muri coaching wari uhari twe kumutindaho kubera ko muri coaching twaje kubona ati Sidika tozi ibyo ndagatozi ibyo twarabibonye Impamvu ishenga icyo wakibaza aho wari Zorukasi n'uko n'ubushize n'abatakinaga abatoza babiri babazamu ba Pierre bari bahari yes bitangaje kubona ko umuzamu wanyu wa kabiri none haracyara amahirwe ko Pavelin zira ntakinaraba sizo yatangiye akagira ikibazo Pierre Ishimwe mugiye kumwiyambaza akanaza nani tware neza ubwo we wamurenga ubwo ikibazo kiraza kwitwa cya Pierre Ishimwe cya Petero cya ubu ni cya Pierre Ishimwe kiraza kwitwa cya Petero donc mu mitoreze harimo cyo bita la justice yani gushira abantu muri competition guhamahirwa abantu bose Eric Bailly yarabivuze kuki mu privilege abakinyi babongereza cyane yigeze bize kumucika arabivuga ntabwo numva ko ni match zirindwi hari mwe sheshatu bishoboka ko yakina ni minota runaka warangiza kuvuga ngo wabuze hano kumukinisha yarabivuze ngo icyo gihe mita nibaza uwo muzamu okawu none ugize ikibazo ugiye kumwiyambaza warabiteguye yego turimo turavuga ku muzamu tubiciye ku Rwanda ni umuzamu Pavel Nzera yasanze mu izamu afite champion atwaye ibikombe bitatu bya champion none se kuki wumva ko na minota 20 yakina kuki wumva ko na mita nimwe yakina twabonye muri precision ishize ya kimwe mukino umwe ngira ngo wagorira muri champion ese ngo baze ruko wabonye match ya Simba Day Simba akoresha abazamu bangahe batatu yewe kwanza aho ngaho niwe mfite mu kibazo noneho ugiye no muri match wamaze kugwitangaza uje bakinyi batandatu babanyamahanga ariko twabonye shwa ya mbere icyemezo cya mbere cya mashami umuzamu w'umunyamahanga na mudropinga kugira ngo ngire ibisubizo imbere ndagendera none kuri teori muri football gutoza nabwo ntibikomera mu buryo bungana haraho bikomera hari teo hari igice gikomera gutoza mu kibuga kurusha ikindi igice gikomera gutoza mu kibuga kurusha ikindi ni igice cyo kwataka kubona igitego uko buri igitego usipoza ko mwabikoze muri entraînement mwabitravaye igice cyo gutoza imbere kubona igitego amayeri par rapport à adversaire icyo gice nicyo gikomera abatoza ari nayo mpamvu kuri liste muri mwo mutwereka ahangaha ikipe ya PFC yashoye angahe mu gice cy'ubusatirize yinjiye mu bakinyi bashyashya bangahe mu gice cy'ubusatirize nibo benshi kuri ya liste y'abaguzwe batanu rero nuvuga ngo icyo gice cy'ubusatirize rero niba nshize umuzamu w'umunyamahanga mu byohero ngomba polisi ubwo igice cy'ubusatirize ndaza kukidiminiwa kiraba kigabanutse none namaze no gukorana na Shua muri Axe Centrale namaze gushyiramo abanyarwanda babiri nsanzwe nkoresha ndi Darkonovic nkahita nibaza nanone muri ya mahitamo uwo bita Aryuswani aje gukora iki kuri bande tushe kubera kuri bande tuje twabonye ko ufite n'indi solution yanzotanga muri axe twarayibonye ko nzatanga kina muri axe no ku ruhanda ari barakira ni buryo cyane cyane ku mukino bakubwiye ngo ni batandatu gusa ni batandatu rwa ngo hari byemezo uri bufate niyo byaza gushidikanywa ariko uri wo brije gufata bivuze ngo iyo mbonye iyo liste deja mita mbona ko hejuru aho twari twicaye na Jean-Luc turaza kubona babanyamahanga ba Pierre benshi kuko ari ikintu ugikunda gukora ku mwuga w'ubutoza cyangwa umwuga navuga ngo iyo ni position yo gufata icyemezo uri umuyobozi hari ibyemezo ufata niyo rimwe na rimwe bitakwemera ngo n'abantu ariko tout simplement usabwa gufata ibyemezo ubu Vincent iyo nka patience aba ari ibitego nka bibiri bimuturutseho twari kuba tumureho tuvuga tuti wakoze ikosa ryo gukuraho nezi niko kano kazi kabo kamera ariko nyine ariko kuko byabaye pe byabaze kuko byishyuye turavuga tuti wafashe icyemezo gikwiye la fait justifie le moyen c'est ça alors yemi tanibaza ayuswane nanone aje gukora iki kuri bande tushe none umukinura narangiye tubonye n'uburyo ugiye kumukoresha
uje no kubukoresha none nk'umusantinere oro rufite umusantinere tadeo ruanga washize hanze sinabara kaje gukoresha nk'umusantinere yamuzanye gutera penalty yinjeme yanga tere penalty penalty turabizi penalty penalty njewe monaragiye yaragiye gusigazira Imamu nye na abye mera Nukiyo ramplasima mumichini rinu kwa ikozishiro nyishi Imamu nye na abye mera Iyo ramplasima mumichini rinu kwa ikozishiro nyishi Maitani basa no no Iyo profile Iyo mudefense santrari Urimura shagu hindura honga aho Birimo biragufashiki kandi ukeneye gutoza handi akeneye igitego byabuze uracyakeneye handi handi ubone ibitego bivuze ngo iyo list deje nyo nyibonye ngiye kugiti cyanyu mitamona eh muri babandi baguzwe babanyamahanga ndaza kubona benshi hariya hejuru niko byari bimeze bose bari bari hejuru sibyo kandi niko twababonye ntago wabanyeretse bafite bikapu byabo turacyari kuri kwibaza icyo gihe rero kubera ko umutoza mu cyemezo wafashe bikarangira nta nibitego ubonye kandi tuzi ko ari ya secteur iremereye ko turimo turavuga ku mutoza utoje imikino 8 Sidiki imikino 8 atsinze ibitego 5 mu mikino 8 atoje mu mikino 8 muri victoire abonye iminota 90 ni imikino 3 yonyine umukino wa police umukino wa Singida n'umukino wa Elmerek ya Sudan indi mikino yose mu minota 90 5 sigaje ntabwo igize abona victoire Duka turimo turavuga kumutoza mu mikino atoje 8 ntagaratsi ni igitego cy'ibinyoro igitego ikinyuranyo ikinyuranyo ibitego bibi ntaratsi ibitego biri mu mukino kandi ndagaruka ahandi kuri ya ramforo yatanzwe ya ushamburi ya jana imbere grosso modo mita nibaza nyine ku izo showa zawe mbere yuko umukino utangira mita nibaza ibyari byo iyo ndeba rero nka game management ubwayo nihuta kuri umutoza kugira ngo namwe mugire icyo muvugaho ariko ari ikintu yes yiri gukora ikiganiro nka gutya ntekereza ko afite impamvu ze ntabwo twamubonye kwa gatandatu ngatubwire afite impamvu ze ariko nawe afata ibyo byemezo ntekereza ko umwantreneri gutsinda akaba yatangira kuri note iri positive niwe byorohereza akazi ke kuruta byensira n'abandi bose kandi yasinya amasezerano ntekereza ko icyamuzanye ni ugufasha ikipe kwitwara neza ashora gukora shua ntazemeranyeho n'abantu manu bakavuga bati izi shua yakoze sizo turi gukora ikiganiro yicaye hano wende ibyo bibazo twibaza akajya ahita bisubiza ako kanya hari igihe wenda twasanga hari mu byo twagira ariko reka tujye dukoreshe logique APR Sheikh Sidik nubwo tuvuga ngo ni umukino wa 8 kimwe mbere yuko sezo nyirizi nitangira ariko ni umukino umwe wa gishuti wa Simba indi mikino yari mikino ya competition na police atuvuga itandatu kuri ya competition ntago yaba yaraba yandikape yo kumwima amahirwe yuko yanashora bataramera neza kuko ejo bundi nabonaga ari ndumwima competition nyine kuko yisajya muri competition nabonye ejo bundi Maurice Karu bivuga ati iyi mikino myinshi dukinye gishuti irimo na za déplacement yanyimye amahirwe mu byukuri yo gukora pre-season yange pre-season imbara ni imitsi 10 namaze Cobham ndi mu myitozo hamwe ukora ukabwira abakinnyi ko nagerageza ibi nibi nibi uri muri competition biri no mu bintu no makipe manini ashinja Sekafa ko iyi competition timing yayo ya Sekafa Kagame Cup yari yanongeye ho Dapot izi gihe amakipe atari yitegura ku buryo biyagora kuvuga ngo ura nibuje uje muri competition ntago uje muri friendly games icyo cyo ntago yabandika ngusubiza sorry gatoshe icyo kibazo yibajije yaragisubije kandi avuga yego ari Dar es Salaam mbere yo gukina na Simba abibwira n'abakozi ba APR aravuga ati kuva naza nagize pre-season irimo sous forme ya competition bamubaza nawe yaje gusubiza avuga ati nk'ubu sindabona amahirwe yo kubona umuzamu wa kabiri kuko ni muri competition ndakoresha umeze neza sinazi n'ahantu nzamubonera interview turana ifite hano sinzi nahantu nzamubonera ibyo yarabivuze ariko wavuze ngo dukoreshe logique niyo ndimo ndabara kuko ntago tumufite wende ibyo bibazo twibaza n'abantu benshi banibaza yaragisubije ko ajya yitabisubiza yaravuze ati naraje mpura na competition iri so forme ya pre-season bibango mwa konshoramo abakiri iri mu mpamvu nabonye yaba tupisa mazembe yaba zamu yaba Simba yaba Yanga zavuze ziti ntago dushobora kuza muri Sekafa
umwanya wo gutegura season itaha urabupfuye ko twatuje mu marusha namusubiza nge navuga ko icyo gisubizo cya yego kiri 50 kuri 50 yego ari 50 ye nakwemera ariko n'indi 50 ye ntakwemera impamvu 50 ye nayemera birumvikana ko ni competition ni Kagame Cup na APR turuka mu Rwanda ni byiza kujya gutwara icyo gikombe ariko indi 50 ntakwemera Lukasi bamwe she babahungu twavugaga bamwe muri bo ngaba ni nudukapu ntiturababona mu kibuga ba Odibo ba Johnson indi 50 impamvu ntari buyemere ku giti cyanje ntabwo yari wenyine muri zo situ ntabwo munkurikire neza ntabwo yari wenyine muri yo situation muri Sekafa ntabwo yari wenyine muri situation ndagurugero muri hotel twabonaga n'ikipe ya Red Arrows ya mutsinzi ya Zambia Red Arrows yakoraga imyitozo mu gitondo na nimugoroba buri munsi kugeza igihe umutoza kwa kuna abanyamakuru wegero kabaza umutoza akakubwira ati ngiye numva naraje muri pre-season kurusha na competition ye n'ikipe champion ya Zambia byarangita gitwaye yatwaye igikombe ntiyagitwaye kuko yakoreshaga n'abakinnyi benshi hejuru y'iyo travail n'abakinnyi benshi n'abasimbura benshi icyo ngicyo ngiye ubona nakibajije ibenge ku ruhande tuganira nawe nayo yari muri iyo situation kandi twabonye ko ibenge yagoranye kugeza kuri demi finale akogwamo kuri peno muri rusange abatoza bari hariya hafi ya bose nko bavuga yari precision kuri bo so kuba badakeneye igikombe kandi finaluma uwo bahuye yarakimutwaye rero aho ngaho iyo 50 ndayibika de impamvu iyo 50 nayo ntari bubyemere nanone ntabwo wambwira ngo umukinnyi muri football urimo uramufasha umushyira muri out of his position utamukinisha mu mwanya wa mini niba waramuguza n'umudefensive central yego sibyo ukaba utari w'umukinisha warangiza ukamuhindura umwanya ukamushyira muri median aho mita nibaza ubundi normalement ubundi mu byo urimo uranategura eske byonyine ni iriya competition kwanza competition nyiriza urimo uramufasha na competition nyirizina ntabwo urimo uramufasha utwaribonye kuri Arius Wane tubibona no kuri nzotanga plus de 3 fois eske byatanze umusaruro cyane meme sari competition ku giti cyawe ayo profile oya ariko se urimo urankoresha utazankoresha muri saison bimaze iki se aho nawe mbigimbye baza nanone ahandi nanone nibaza ko iyo 50 nyibika nanone uri muri urahutwemera ko waje muri competition nibyo ariko se ko bigaragara ko ahubwo wowe mutoza udatanga competition hagati y'abakinnyi kuko ndigusipoza niba turi muri competition bivuze ngo osendi groupe ya groupe fit nabwo uri butange competition bahatandira uwo mwanya kugira ngo babashe gutsinda no sizi ni wowe nari kwisobanura nani wowe ndikubyumva niba umbwiye ngo urafata umutitirere wawe umukino wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu ikamfatira aho ngaho 0 bi 0 assist agitego umukinyi atsinze kandi ari munyanya y'imbere nta na assist atanze tukugenana eske wa wundi nanone uri kuri bande tushi umunyamahanga wundi wenda waje kumukonkiransa reka twari kubyita mugenzi uri ku mugenzi urakoze kuri tete mugenzi we we ntabwo yahabwa amahirwe nawe akajyamo kuko abavuga ati kuyu nguyu nta kintu yakoze ubaye watsinze ntabwo rega ibibazo byose twaba tubyibaza twaba tutete ekipe iragiye aka kazi kacu akandi ngira ngo kanamugonga nubwo nanjye nakikubazaga ibyo bisobanuye wenda neza cyane kuko ari unamwegereye ikita kimugaruka kuri iyo ngingo bien sûr biraza no gusaba ko umuntu aranamwegera mbere yuko yerekeza Dar es Salaam azi no kubimubaza sidika giza amahirwe gukina umukino wa gishuti n'ikipe ya Simba ndumva rero wanaherukaga wari umwanya mwiza w'uko abo bakinnyi bakina abantu bakabareba nta mpamvu yo gukwerekana ko waciteka akabo bakinnyi rero bazajya bakina kuko ngiye kubona none yari nya ya kipe urabyumva nekeza ko umutoza umuprofessionnel uko wankiro pressure yari yose niyo Simba ntsinda ibitego bitanu cyangwa bitandatu ntago bidefinisa kariko muri championnat duhuye muri competition byagenda rega nta nubwo turi ku definisa ko ibingi bituri kwibaza wowe ndaje no oya nange ukiraho umukino wa Simba wo uko washaka kuhusobanura kose uhitugwamo kuko uravuga uti kuki mita ya mbere Pavel atayikina Deze mu mita Petra kayikina koko ibavuga ngo niho aho mwumva nange namwumva iyo ni competition iri interview yayivuze mbere ya match ya Simba yego ni uvuga ngo ntago nzahantu nzambwa kinisha kubera iki sikano ufite match ya Mikare bukeye bwa kuki utabashyiramo ngo bakine minota 30 mugenzo yakoze abaramplasma 3 ku muzamu
aba bakinyi batandukanye nta hantu wagomba kwirimita ku banyamahanga ngo ni batandatu yari match open washaka ari kubabanzamo kuko twarayibonye wari umaze ibyumweru bibiraje wamubanjemo aho niho mu byukuri nange nibaza kuri Darkonovic kuri Schwaze nawe ubundi kumwira ngo kuri physique kuri aba bakinyi tujye on niveau physique reka tujye on niveau physique imaze ibyumweru bitatu reka tujye on niveau physique niyo mpamvuga ngo 50 mwemerere yako ni 50 sindi bumwemerere on niveau physique Luka, tuziko gupima niveau physique akenshi na kenshi ni karagasengeri gupima bakareba ni byiza bafite mu préparateur physique mwiza mu cyutu wa kinubi uri pro ariko se karagasengeri ubundi normal Luka gapima ibiki bijyanye n'umubiri ibyo wirutse ABCD ako sinzi ko karagasengeri gapima muvuma zawe wakoze ushakisha igitego Sizi ko kare agasengeri gapima amacenga atatu wakoze cyangwa ne. Turi kugendana. Sizi ko kare agasengeri gapima the pass complete, bazita the pass complete. Sizi ko kare agasengeri gapima le pass perdu. Grosso modo sizi ko kare agasengeri gapima ibintu d'ordre de technique alone. Turi bishamaze. Oya, iri iki gufasha no kwerekana travail physique wakoze. Naga ari technique tactique. Technique ma ndeba sidi kureba rujugura reba France sizi ko kabipima. Oya oya. Ariko se tugiye mu mikino munani koko nta bintu byitwa technique mbona byagombye kwiyameliora muri ya kipe. Hari ikintu kuja kubwira ngo uyu mukinyi ngo nago ndi mu tudahese reka tujye muri reality. Kubatoza nibindi. To hano tuye tuvuye kuri logique. Hari ikintu kibaho ku entraîneur. Abakinyi bakaza mu entraîneur turaza mu kanya kugira kuri Lyon Sport uba amahoro ashobora kuza guhinda kuri Robert Nyoko kumwe mu bo yifu umwe mu bo muri agence ye yaje. Uba amahoro araza guhinda. Muri agence y'umukinyi umwe bamuzanye. Urumva? Akazi kakoze. Agence yazanye mu mukinyi umwe. Ni ukuvuga ngo abatoza bagira ikintu cyuko abakinyi niba tariwe wabizaniye akoroga abantu kuko ahantu handi bigoranisha shobora kubatse turi gukabye ntabwo abantu bakinyi bagiyemo ngo tubone yuko ari abaswa profile zaho bavuye uko bakinyi tubabona kuri profile sincere speaking uvuze kuri profile ngo nabaswa ngo nago bashoboye wabubeshye kuko nibwo bwa mbere nyuma y'iminsi nyinshi tongiye kubona profile zifatika zizaha. Erega nturana aba hano umwanya ngo tubajije. Umuntu yatwaye igikombe cy'igihugu cya Ghana. Yatwaye igikombe cya championnat cya Ghana. Umuntu ajavuye muri equipe olympique ya Mali. Mu bitangazamakuru byo muri Nigeria aho ba Elijah bagiye bafata utababona mu bitangazamakuru. Undi yari kapiteni atwaye igikombe cya championnat cyaho. Ariko reba kuri Nigeria ingana na championnat yaho. Undi yari muri equipe ya Chane barakubwira ko niwe mu winga nakabazo yagize gato yagaruka muri Nigeria yakuriye mu gihugu cy'Ububiligi. Barakubwira ko yari umukinnyi mwiza. Undi Odibo. Godwin. Undi mukinnyi ni rutahizamu ikipe y'igihugu ya Mauritania. Bakubwira ko nindi produit nzima bagize nyuma y'igihe kinini. Abdo ntabwo yashaka kwa zinanga. So, yashaka kuguma hariya kugira ngo mukinnyi cyane. Byari ntambara. Abo bakinnyi ariko wabigaruye muri teori yose hari akantu kandi kaza nanone nshaka kubabaza kwa peri batubwira ko kuva mu kwezi kwa kane yari yaramaze kumvikana n'uyu mwatreneri ubuyobozi ushaka kuvuga wenda ku mazina kuri profile ngo bwagerageje gushaka beza kuko bari nashakaga n'andi makipe mu bitangazamakuru abibona ariko se ko mwari mwagize n'amahirwe yo kubona umwatreneri kare mwabiganiragaho wenda ubuyobozi bwa peri n'umutoza aho rero abo bakinyi bajya kwinjira aho ngaho ninjye gusesengura ndajya muri speculation zitari ngombwa rimwe na rimwe bishobora no gukosamo ariko twakoze ibintu biri simple biri logique kumva niba uri umwentraîneur wamaze gusinya amasezerano mu kwezi kwa gatatu wanahageze sibyo yewe dirisha kubora iyi nzira inafunga mbese recruitment zinafunga sibyo nta kibazo rikamvuge ko nta ruhare wagize muri aba bakinyi kuzana rikambyemere ariko liste ya sose finale urabafite ni wowe bafite aka kanya normalement muri ya teori twavugaga ya game management ireba umutoza Luka eske management ya squad okuru dora sezo ubundi ireba nde management ya squad ireba nde ireba umutoza uri tapivere ireba nde nabakozi berega niwe boss wa uri tapivere ireba nde ireba umutoza none se
akakanya tuvuze ateske management y'iyo squad par rapport y'iyo competition plus pre-season turamwamba notangaye so far niyo yaba mwatse wenda kuko natari byinshi bari bakina tureke n'amanota reka twari gutanga n'amanota eske management y'iyo squad par rapport y'iyi pre-season na competition nta bibazo byinshi asigiye abantu nyine niyo mpamvu turimo turabyibaza nyuma y'imikino munani n'ibyo muri speculation ngo wumvikanye nabo wagize reka ndebe the current situation ariko she icyo kintu Lucas yavuze ni ikintu kibaho kuri uyu mugabane wa Afrika nibyo umutoza afite abakinnyi nibyo turavatira abakinnyi afite profile ariko si uruhare nuruhe muri aba bakinnyi kugira ngo mu kuzana no kubakoresha kuko twaje tubona ko bibaho ku mugabane wa Afrika bibaho oya sidi bretse she bretse reka tanga igitekerezo cyo bibaho ukazana abakinnyi kuko byose twaje tunabigaruka nga abakinnyi baza mbere y'umutoza cyangwa abakinnyi umutoza za nyuma y'abakinnyi rimwe natwe bwo umutoza afasharaje uko umukinnyi mwe mwamuguze uko mwamubonye profile ye bigasanga ntabwo iriponda muri management cyangwa muri approach y'umutoza yatanze cyo Robertinho hari ikintu sidi reka nkubwire ikintu kindi kimwe umutoza sizi shobora kugera akagenda hagati nyuma y'imikino 10 shobora kubona akazi oyakwirukanwa cyangwa ashobora gusezererwa kubera umusaruro muke ariko abakinnyi barahaguma n'abakozi ba ekipe bo badapfa kugenda muri ubwo buryo hanije banareponda kuko bareponda hanije banareponda kuruta uko barepondaga wagihari so ahubwo ikintu kiba cyari kimwe kuvuga ngo wabigizemo ari cyangwa nabigizemo uruhare cyo kureba ni kimwe abatrete baje ikipe yashyizemo ni Ramforo ni beza cyangwa si beza iyo kestyo wayo mu buryo bumwe mbere na mbere waberekanye kugira ngo n'ubuyobozi bimenye ngo twari kuko impamvu umutoza kuba bigira mu ruhare abakinnyi bakaza kuba yatanga inama ye ni byiza ariko hari amakipe menshi tubona agira umusaruro atanga umusaruro kandi atari kuvanga abo bakinnyi bazamwe n'uwo mutoza kandi akomeye ku isi mutoza rwose naruhari yabigizemo ngo yazanye n'uyu mutoza hari nabandi bahabwa amahirwe yo kuzana abakinnyi bakagera bakaba bamugo bakazana nababi ahubwo bikana babana bibi ugasanga nuko kubwira ateko wavuye muri ibyo bintu bagashwana na amaequipe twa tubajije nabe wavuye muri ibyo bintu gatoya njye impamvu nayivuze iki ntago Darkonovic ari dekara kuri icyo kintu ko icyo atubwira ko condition physique ariyo itarabaho top CD iyo ugiye gutoza equipe nationale ko nta mukinnyi ubuzazana uzakoresha abahari b'icyo gihugu bibuza amakipe gutanga umusaruro uye barahutanga se akazi k'aba sectionnaires tugerageze tube no sema ndo kuba logique ariko ntitugerageze tube juste yani dukoresha ukuri wambwira gute ku uwo mukinyi tugerageje kujya muri iyo polemique wenda muri iyo sujet yo kuvuga ati ngo ntago yabazanye wambwira gute noneho abakinnyi utakoresheje gupruva ko bidashoboka ko bakira aho ngaho rero ngiyewe nanjye niho ngaruka nanjye kuri Darko wambwira gute ko umukinnyi utakoresheje yabaye mubi tutarambona ari nayo mpamvu muri Rayon Sports haba iyo polemike uri kutubwira ko umusenegali adashoboye ko ntagarakina uri kutubwira ko umunyegabosh adashoboye ko ntagarakina sinzi aho turi kugenda rimwe na rimwe hari pozisiyo dushobora gushyiramo abatoza yo gushaka isukize nk'uko ukunda kubivuga kuri njyewe niyo mpamvu nasize iriya senka ya senka nta isukize irimo kuko bashyiremo tubabone epi no bifite n'ingaruka zikomeye no kumutoza muri ya teori twavuze ati ngo nyuma y'umukino umutoza nawe afite inshingano zo kujera ya squad ye au niveau mental au niveau technique et physique bifite n'ingaruka zikomeye kubera iki akenshi na kenshi muri football muri equipe muri rusange iyo abakinnyi rukasi bagize icyo bita un pressentiment que harimo injustice ndaguruye iyo umukinnyi amaze kubona atariko imbumbe uyishyiramo buri munsi ariko imbumbe nta kintu kirimo ntabwo byabayeho nibura ibadukuriye icyo gihe Lucas ndakubwiza ukuri squad yawe hari aho uzakenera umukinnyi watangiye gupfa mu mutwe mu byumve icyo kintu hari aho uzakenera umukinnyi watangiye gupfa mu mutwe ndaguruye ushobora kuza uri umuzamu wa APR kuri finale turi kugendera kubihari mukagera kuri za peno urumva bwanaruka Red Arrows kagutera penalty icu mutarafata nimwe ndago urugero rworoshye utarafata nimwe ariko nge nk'abandi Petero kuko tuzi ko bazamu bagira specialty rimwe na rimwe gufata penalty nge ndi Petero nshobora gufata penalty eshatu ari giye ndeba nkavuga ati iyo ngira amahirwe yo gufata yo kujya mu kibuga kuko tuzi ko muri teori umusitora kwa cha teori
iyo bigeze kuri peno c'est regardier qui vous fait gagner le match umuntu muzamu niwe ubaha match ari image ya Martinez Martinez ni waye coupe du monde Messi Martinez ni waye coupe America umuzamu ugaruka kuri patience ibyo byabaye igikombe kuri Mapinduzi murabyuka Mapinduzi baramusimbuye arababara ariko muri specialité niwe bibaye séance ya mbere ya kabiri ya gatatu umugardien ashobora kubafasha ndakugize ukuri wa mugardien w'umusimbura meme sari umusimbura ndakugize ukuri iyo ari capable ko yabifata ku ruhande rumwe nubwo wenda tuta mu mutwe arataka na numva ko bina byagakwiye no kuba no kwitangaza amakuru ryacu tunafasha ntago management muri rusange ya Pele ikorera uyu musore Petero yari itweretse mu kinyo wari uzamutse twabaze twungutse undi muzamu ntabwo ari nziza ntago no uno mwana nago ntago shoninga kuri abatoza babiri wavugaga izo chance nazibona uyu mwana Petero chance nayibona yo gukina yo kuvuga tuti wenda uyu mukinyi ntabwo ashoboye abe yakintu uvuga itano yitwaye neza sincere speaking mikiro 33 ya champion moya match mbona ngewe mugira ni inama binakomeje gutya yakwiye kugenda no mu kwezi kwa mbere nasaba kugenda mu mukinyi kugiti cyakwiye kugenda nasaba no kugenda kuko ire encore jeune no mukinyi twatumaze kubona ko yaramaze gukomanga kuri equipe nationale numukinyi wa Jean Pierre ibikombe bibiri bya championnat akina kandi ukabona nakaboko ke no twavuye uriyo kashe wajya kuvuga uti Petero nabonye akaboko ke muri match nakabonye rero sofa biranantungura kuba afite abazamu babiri b'abanyarwanda niko nabara abatoza badashobora nabona uko babapusa uyu babwira umutoza ati uyu muntu ndawe mu muhinda no ngenda ngena kuri theory umutoza w'abazamu n'umwa assista muri n'umwa assista muri football assista ara proposer naga decide ariko she ari kintu kibamo kimwe kuba kubatoza burya ni nayo mpamvu abo mutoza wihariye wabazamu icyo gice cyonyine wihariye ariko ni nayo mpamvu adakora imyitozo na bagenzi be adakora imyitozo na bagenzi ariko ni nayo mpamvu umutoza mukuru asinya kizanira staff technique ndabivuga nyine yego nuwo ngo wahari nta kibazo ariko niyo mpamvu uru ruhande rugira abatoza bihariye pe vuga uti abazamu bafite abatoza babo n'imyitozo bayikora kwabo n'abatoza bakubwira yuko abatoza babazamu rero nigeze kuganira bambwira ko iyo hari séance y'entraînement umutoza mukuru abaha ibyo bari buze kuza gukora ikipe kabaye ikipe ndi munsi ritoza gutya imipira miremire wendi migufi turaza gukina gutya akakubwira ati kubera ino séance ndaza gukenera umuzamu kino gihe ariko wowe nawe werekana imyitozo uri bukoreshe kavuga uti bitewe na nuko uyimunsa nino séance reka mbakoresha ibi ngibi so kuba rero nabatoza reka tubare ngo yaba umutoza mukuru nabatoza babazamu badapusa bavuge bati reka turebe nundi muzamu cyane nko kuri icyo kintu cya penalty waruvuze Darkonovic na staff technique ya wahonga aho muhafite amanota atari menshi ariko en general reka turebe ikipe n'umukino wa nyuma mbere yuko itangira urugendo mpuzamahanga ari nacyo kintu bazaniwe ari nacyo kintu izo ramforo zakorewe ekipe irabaye icyizere ekipe murabo ni ready ku buryo kuri azamu twabonye nyere by'imikino ibiri navuga nicaye neza umukino yatsinzemo Rayon Sport kimwe ku busa n'umukino yatsinzwemo na Young Africans ibitego bine kuri kimwe ni ekipe nayo nabonye mu kifite mutubazo tumwe na tumwe cyane cyane mu bwugarizi bwayo ku buryo ejo umuntu twarebanaga match naravugaga ni ekipe ibashije kwirira mu maso banza wayitsinda ejo nabonye bayotse igitutu n'imbaga y'abafana ivugirije induru irababaye kitanya no kwitsinda ibitego ifite Apeli muri weekend Apeli tayari ku buryo nonaha Darkonovic aduhaye icyizere cy'uko twagenda kuri uyu wa gatandatu hari icyizere ko bakutsinda azamu cyangwa bayikuramo mu mikino ibiri cyangwa hari ibibazo byinshi byo kwibaza kuri no group icyo kibazo ni kimwe ariko kandi cyiza ku gitsi cyanjye nuko mbona ubundi muri football muri theory nta match zisa match nisa nkindi yego ikindi nuko umufana ikipe y'abafana buri gihe ni ikipe ya pressure ni ikipe yo gupusa ibyo binagwa bihunga ni Real Madrid ni Barcelone ni iki hano mu Rwanda Apele na Rayon byanga bikunda abafana bagusunika wawo umuyobozi waba umutoza ni ngombwa urumva complaints z'abafana nuko ikipe zubakitse umufana rero kuba yagira imunge parapori y'ibyabonye ibyo nago wabikuraho nuwakanya usubije wowe na kuri reaction za nyuma ya match wabibona kubafana bapi n'ubutumwa ndi kububona ariko umufana w'iki gihe nanone hari ikindi kigomba kubaho umufana w'iki gihe
uko football irevoriwa football igenda aho ubona abantu benshi bagira access ku makuru access kuri reaction yega nabo batoza ba mu gihugu barabibona uratambira ko Novici iyo access kuri information atarayumva ari umutoza ufite experience ihagije nki afite ari umutoza ze neza ikipe afana ni ngombwe ngumu nawe yatangiye gusubira mu mivuno natekereza ibiki sirituke ikizere mbona hano gishingiye umfana wa Pere yagira ntategeho rya batandatu rihari right so tufasi muri weekend chamanze nategeho rya batandatu rihari aho mbona umfana wa Pere agunye kugira ikizere icyakabi nanone mu bakinyi bose bahari squad yose ikizere gihari reka tuvuge ko fizikima utari tayari byageze kuri 80% uri kuri 80% ya umusimbura mwiza Sidiki ongo kweli cyane noti 10-15 ya nyuma squad yose irahari ariko none tubishimangiye squad ya Pere nta mvune zirimo ske j'imagine kugeza gakanya buri rero ufite squad yawe yose ufite amahitamo atandukanye ikizere ugomba kukigira umufana gatatu gakomeye ekipe nyizi ngizi kameme ubuyobozi bujya gushora amafaranga na kuriya kubakinyomeze kuriya siyo Sidiki ubwo buyobozi nago babworoshye mu miyoborere umufana agomba kugira ikizere ubuyobozi bwe muri iyo situation iremereye kuko nabo barabireba barabibona kandi buriya nanone aya ma ekipe ameze gutya yubakira ku banyamahanga nkuko ngo kubona umuvuno w'abanyamahanga waje muri ya ekipe bivuze ngo ni izi matchi zajwe bazaniwe kuba bakina warabizi n'abakinyi barabikubwira oh icyaka ni kizera hano kigomba kuba kiri adversaire ntago ari Simba cyangwa Yanga kandi ubyubahiro bye nkeka ko adversaire nawe ntago akoze precision x serage iyo ni adversaire twabonye anga kuri Rayon Sports Sidiki Rayon Sports yo igipimo cyo cyari kuri ingawe ya kimwe kuri busa Espoir inganya kimwe ku kindi ntago Espoir ko bibyibye Espoir yarakinye muri make mbona ari adversaire ukinika ushoboka kuba yakinye paraporo y'ibyo tubonye muri precision ikibazo ahantu kiri shehe rero ikibazo rero ahantu kiri nk'uko bivuga reka nkubwire reka nkorika nkorohereze ubu byaba ari n'igitangaza ko twabona abantu bakinye kuri uyu mukino nge nangiye kugira imunyenge kubera iki nka Johnson si turabona mu mukino wa Pele nta match arakina ni matche y'ibibara ya competition naremereye kuruta izindi ndaba naramubonye mu mikino itegura kugana aha ngaha ndaza kumubona kuri uno mukino araba ari tayari kuruhi rugero icyo kibazo Godwin Odibo ni minota mike yagize muri uno mikino Ramini Ba na minota 90 afite mu mwambaro wa Pele ndaza kwitega kubabona muri iyi mikino icyo kibazo wakira aha ni cyakiri nyo twavuga kuri buri coach ko gutanga wa mwanya kuko aha ngari giwe expose umukinyi nyine sanga rimwe na rimwe ariko ngiye nakibaza mu buryo bworoshye ese abo maze imisi ushiramo kandi wabyise competition baraguha koko ibyo ushaka ibihagije nk'ibyo tubonye siri tumbiyo myanya ugiye kuvuga ori iyo mbona ko abo maze imisi ushiramo batama ibihagije kubyagaragara ukoze changement ninde wagutera amabuye kugira ngo urebe kuko twavuze ko match nago zisa nk'izindi kandi umutoza buri mwanya buri gihe n'ukwishyira mu ma question umutoza wese niyo mpamvu Pep Guardiola kubwira ati iyo ndangije sezo ibindi bigomba kuba ari bishya kenyeka kubashyiramo ni ikintu gikomeye siri tuke nabo mentalement babona ko hari kibura hari apport ari umusanzu wabo ngiye na je prefere kubashyiramo mu mita ya mbere kurusha kuba simbuza ni nayo mpamvu Apple yakoze iyo investment yose ingana gutyo kuri abo bakinnyi bo muri parti offensive yaba hari bari ko bari beza ntago ari kujya kuyikora so biratangaje rero kuba twumva ko ikipe yaramfurushije ahubwo wenda nayo yaba araguze abakinnyi bari hasi yaba ari bahasanzwe ntago yaba ari ramforo ariko giye batari babona umwanya ngo tubabone no yego umutoza we afite ijisho rye kuko abana nabo ariko n'imikino burya ni ibindi njyewe navuga ko ari kibazo wari utubaje Apeli iki kize nya mbona ikizere ku buyobozi bwo bwarakoze ibyabo umutoza niwe nabona mbikizere ko gutanga icyo kizere kuko turi mu minsi itanu cyangwa itandatu ya competition africaine ntabwo twagakwiye kuba tukiri kwibaza ngo kanaka ntibaranakina
in semaine ku cyumweru kimwe cyambere ku competition officielle itangire mmm navuga ko rero byo nabishira kuri kuri coach kuko niwe role ya n'utuma kugira abo bakinnyi bose kasta nabonye wagize akazi kenshi ko hanze ya office ariko muri make wakurikiraga kuri no ngingo twaganiragaho bagenzi bacu batanze ibitekerezo byinshi kuri ingingo kuko ni ekipe igomba kuduhagarara muri Champions League ekipe navuga ko niwe porte de drapeau wacu muri no mikino nyafrika niwe utwaye umupira wacu hanze ubwo ijye giye guserukana hari ubwo birangira binavuga biti turabibonye niba zamiriye bine uraje mutugize umwaka nayo ikagutera nka bine abantu bavuga ati ndabya bine abantu mujya kugura mu Rwanda muramenye ubwo nico kintu niyo message yabirimo kuba abahungu bashyashya aba bakinyi bashyashya uwo mwanya batari kuwubona turi kumwe muri stade bicaye hariya hejuru abarimo bo tugazusanzwe tubazi sinana barenganya urwego rwabo turaruzi ni ruriya nta kindi kinini ndibuze kubitegaho biranatangaje Apare ya Gilbert abandi bakinywe arimo gukoreshwa nko hagati mu kibuga imbere ni n'abakinywe muri equipe nationale y'u Rwanda badakoreshwa usangaye n'abandi beza b'abanyarwanda banabarusha ibi nako twabyibaza kuri defense yabo kuko defense yabo ya Apare Football Club rwose ni defense nziza ni ramporo itarakozwe mu buryo bwiza n'umutoza warimo kwinangira umutima n'amahirwe yari n'umutoza twaranabiganiraga muri weekend mvuga ni arije namwe mugiramo akantu kanyu mu gafungo ko mu byumva iyi situation ya Perimo we wayisobanura gute mu minota 3 dusigara na mu minota 3 rero mbabare kuba nabatereranye ntago byanturutseho nge sindi kuri list y'abagira ikibazo ngo uyu mukinnyi uyu yakinye cyangwa se uyu ntiyakinye ibyo numva biri mu nshingano z'umutoza ariko iyo uburyo equipe ya APR irimo guprogressa irimo gutera imbere mu mikinire yayo performance y'abakinnyi bayo natunguwe nuko narebye match ya Simba yose iyi match nubwo byari bigoranye kuyibona ariko nshimire babandi bibi mipira bakatwereka narayibonye ibyo bakinaga biteye n'isoni igikombe kiruta ibindi kuba nta televiziyo nimwe bigaragaraho cyangwa se kitari online mu buryo buzwi abantu barahuritse kuri wa gatandatu federasiyo nayo mwari mwatangiye neza ariko ubu aho murimo mugenda mubijyanaho ni ikibazo nangiye guca mu ijambo ariko ubwo bye mbyibye twikomereze performance ya APR muri iyi mikino ibiri nkubwiye iri no munsi y'iyo bari bagezeho muri Sekafa icyo ni giteye concern kandi rino munsi iyo bari bagezeho muri Sekafa mu gihe ibibara byegereje bishaka kuvuga ngo iki iyi mikino iratuma abantu bibuka kwa APR ifite abakinnyi batarimo gukoreshwa icyo gihe umutoza ubwo icyo wakije iyi mikino irimo iratuma abantu bibaza icyatumye birukana bo wasimbuye abo ni abafana sibyo uburyo environnement imitoreze ya APR itumye binjiramo kujya guhatana mu bibara siyo yari ikwiriye kandi wabonaga ari nta n'impamvu ihari njye ba my concern performance suri mu kibuga cyangwa se utarimo icyo cyo ni ukuri abonye no watubwiye wanyandikiye ubutumwa ati urebye uburyo gusohora umupira bitungura Sanova pa wijya kuri bikabasaba ngombwa yuko Yunus na Clément bateri imipira bayiterura biteye imungenge Sanova pa rwose iyo rero niyo concern abantu bafite of course kungaburira intoryi urumva ugomba kusobanura uburyo inyama ufite muri frigo utazikoresheje karabashye nibyo ngibyo rero ku ikipe ya APR Football Club turakomeza tugende tuyiganiraho muri iki cyumweru irakina na Azam ni kuwa gatandatu ni ku cyumweru Police nizakina kuwa gatandatu APR bwo irahaguruka nko kuwa gatatu cyangwa kuwa kane kuko Dar es Salaam sikure iranahamenyere muri iyi minsi Police irahaguruka muri iri joro iragenda mu bice bibiri twaye twabisobanuye kubera ikibazo cy'indege bamwe baraca Doha abandi bambwiye ko baca France baraca Paris Paris kugira ngo baya connect bagiye Alger ariko ikirimo kiza nuko bose jo saa 9 baraba bageze hariya Alger mu gihugu cya Algeria urugendo rwiza rero tubifurize ishya nihirwe ikindi nanavugagaho na Ferguson igomba gukosora birababaje kuba igikombe nk'iki kirangira umutoza wa APR akanga kuvugisha itangazamakuru akagenda nta gihano gishobora kumufatirwa ntagire n'umuntu umubwira ko ari ngombwa yitegeko yaragiye yaragenda mbere y'umukino
namenye ko muri polisi ho bitabashimishije kwa gatandatu hari umuyobozi wa polisi wambwiye yuko message twavuze yabagezeho kandi ngo bazamakinga shwa ko ibyo bintu bitazongera kubaho nta mpamvu nimwe yo gufungira media mugisha kubaza makuru ari muri equipe ibyo rero nibyo ngibyo ariko byose bigaruka kuri Ferwafa iki ni igikombe cyanyu nuko igikombe kiruta ibindi mu Rwanda muri 2024 nta hantu cyagaragara live kuri televiziyo ha